Mubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya ujye uduhoza ku mutima reka ndate umubyeyi uturutira abandi Bikira Mariya wabaye umutwe na rurema kuva kimurema akamugira umutoni mu bandi bakobwa akamwitamo kugira ngo atubyarire Yezu niwe narazuye Yezu Kristo umunsi w'umusaraba mbere umubyeyi nkanjye mubere umwana gahoreho nimumfasha tuboneke amajwi tumuhunde ibindi Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kwa gatandatu tariki ya 25 kwezi kwa 9 2021. Buri wa gatandatu tuzirikana ku buryo bw'umwihariko umwanya wa Bikira Mariya mu buzima bwacu. Dushimira Imana kubera uwo mubyeyi kandi dukomeze tumwigane ingendo. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Zakariya umutwe wa kabiri umurongo wa 5 kugeza ku wa 9 n'umurongo wa 14 kugeza ku wa 15a. Ngo nubura amaso ndabonekerwa mbona umuntu ufashe mu kiganza inago yo gupimisha. Ndamubaza nti uragana he? Aransubiza ati ngiye gupima Yerusalemu kugira ngo menye ubugari n'uburebure bwayo. Nuko wa mumarayika twavuganaga aratambuka, undi mumarayika aza amusanganiye aramubwira ati irukanka ubwo uriya musore uri hariya uti Yerusalemu igomba kuba umujyi utagira inkike kubera ubwinshi bw'abantu n'amatungo bizawubamo. Ubwo nanjye nzaba ndwanaho wo n'Uhoraho wivuze nzawera inkike y'umuriro kandi mbe n'ikuzo ryawo muri wo nyirizina. Yerusalemu yaratowe, iyi Imana itoye kandi itanga ku buntu, igakungahaza, igatanga ibyo abantu bari biteguye ndetse ikabarengerezaho. Yerusalemu umurwa mutagatifu nta uzigera amenya aho iva naho ituruka, nta uzamenya abayigize kuko izahora ibyarira Imana kandi umuryango w'Imana niho Yerusalemu nshya. Bavandimwe, umucyuro nyagasani yaduhaye ntugira umupaka. Ninde wamenya abazemera Imana? Ninde wamenya ab'Imana izakunda nabo bakayikundira? Ninde wamenya ibihugu byose abantu barimo bifuza kubana n'Imana? Ninde wamenya umubare wabo Kristo yacunguye? Hari ibyo Imana yakoze birenze ubwenge bwacu. Icyo tuzi n'ukuhoraho ari we uzaba inkike ya Yerusalemu. Uko niko anaba inkike za wowe, za njyewe, za twese z'umuryango we. Umuryango w'Imana uhagarikiwe n'Imana kandi nta giteze kuwuhungabanya na gitoya. Sabagizwa n'ibyishimo uhimbarwe mwari w'i Siyoni, kuko nje kuguturamo rwagati muntu uhoraho ubivuze. Ibyishimo byacu ntabwo ari amaboko y'abakomeye. Ibyishimo byacu ntabwo ari aho dutuye. Ibyishimo byacu ntabwo ari ibyo dutunze. Ibyishimo byacu ni Imana ubwayo. Niyo mpamvu umuhanuzi Zakariya avuga ati nimusabagizwe n'ibyishimo kuko Uhoraho abarimo rwagati. Aho Imana igeze ubuzima buraririmba, aho Imana igeze umunezero uraganza, aho Imana igeze
nta gikuba nta nabi harangwa ibyishimo n'amahoro uwo munsi amahanga menshi azayoboka uhoraho ahinduka umuryango wanjye bwite ntuye mu nyirizina maze uzamenyereho ko ari uhoraho umugaba w'ingabo wakuntumyeho uhoraho azigarurira yuda nk'umurage we uzatura mu gihugu gitagatifu yitorere bundi bushya yeruzalemu buri kinyamubiri cyose n'igiceceka imbere y'uhoraho kuko abadutse akabasohotse mu ngoro y'intagatifu iyo umuntu asomye amagambo nk'aya aribaza ngo ese umuntu ni iki ku buryo imana ifata igihe ikaza kumushaka ndetse ikamushakashaka ndetse ugasanga ko ije kumwinginga ngo arye ku byiza byayo urukundo rw'imana se rwo ni iki rutuma ica bugufi ariyo gihangange ariyo musumba byose ikegera umuntu ikamwizeza ibyiza kandi kanamubwira ko izamuba hafi nta magambo twabona yo gushimira iyo mana gusa imitima yacu ijye iyisingiza amanywa n'ijoro kandi twese dufatanije turambura ibiganza dutangarira impuhwe zayo kuko izo mpuhwe kuva isi yaremwa kugeza igihe izashirira zihora ku bayikunda imana nisingizwe mu ijuru no munsi abantu ikunda bahorana amahoro aho uri hose ujye usubiramo ibisingizo byayo turazirikana kandi indirimbo kantike yo muri Yeremiya umutwe wa 31 naho ivanjiri turayisanga kwa Luka umutwe wa 9 umurongo wa 43b kugeza kuri 45 Yesu avuga ubwa kabiri ko azapfa akazuka mu gihe bose bagitangarira ibyo Yesu yakoze byose yakoraga byose abwira abigishwa be ati mwebweho mutega amatwi mwumve ibyo ngiye kubabwira dore umwana w'umuntu agiye kugabizwa abantu ariko nibumva iryo jambo ribabira urujijo ntibasobanukirwa kandi batinya kumusobanuza Yesu ntabwo yatunguwe n'ububabare mu nzira ye yose zose uko yagendaga yigisha ni nako yagwizaga abanzi uko yakoraga gushaka kw'Imana niko Sekibi yarushagaho kumuhagurukira ariko kandi yari azi ko azanababara kugira ngo twebwe dukire imbaraga z'ububabare ziva mu buzima bavandimwe twebwe dutekereje ububabare bwacu dutangira guhamuka butaratugeraho ndetse niyo ubwiye umuntu uti ndi mu bigeragezo harabakubwira bati wimbwiriye iki ibigeragezo bidutera ubwoba ariko Kristo yatweretse ko ari intwari mu bigeragezo ategura be buriya mu buzima bwacu bwa Gikristo Yesu Kristo ntiyigeze atwizeza ubuzima butagira umusaraba arabivuga kenshi ushaka kunkurikira yikorera umusaraba we ankurikire nyamara kenshi iyo tugeze imbere y'umusaraba turahumiriza cyangwa se tukanga kubyumvisha amatwi yacu kugira ngo umusaraba ubanze ugende ariko ukanga ukadutegereza rero nyagasana duhe imbaraga zo gukunda umusaraba mu bubabare mu gahinda mu bigeragezo twige gusingiza Imana kandi twige gusoma ugushaka kw'Imana mu bubabare duhura nabwo abigishwa ba Yesu ntibashakaga kumva iryo jambo ngo ryababereye urujisho ntibarisobanukirwa ndetse bagira n'ubwoba bwo kumusobanuza hari igihe tunyura mu bubabare
abantu bakadutinye cyangwa se tugatinya bari mu bigeragezo ariko reka mbwire abantu bose cyangwa benshi babi mu bigeragezo binyuranye ngo nimuhumure iryo nibanga ry'urukundo rw'Imana murimo kunyuramo umusaraba ni kimenyetso cy'uko Imana mugendana ntituzijujutire rero ibitubabaza ahubwo dusaba imbaraga dutwaze dukomere mu kwemera dutere intambwe isumbi zisanzwe kandi tube abahamya Yesu arereka abigishwa be ko azababara ariko ntabwo ahera kubabare aranababwira ati nzagabizwa abantu ariko nyuma yaho nzazuka nukuvuga ngo ubabare bwe azabutambukamo ntabwo buzamugumana reka nayo ngusabe ubabare ntibukakugumane ngo bukugire umugaragu ahubwo ujye ukomeza ugire ubwigenge kandi urukundo ukunda Imana rutegeke ibikubabaza maze Imana y'amahoro Imana y'ineza igendane nawe igukomeze maze uhinduke ikimenyetso cy'ubwiza bwayo nkwifurije guhorana n'iyo Mana ikube hafi kandi gusendereza umugisha wayo urakabaho. Ubwo turutse abandi bikira Maria ngo kuri ndasunga ntawe musa